Ikaze muri stade amahoro n'umukino wa mbere ikipe y'igihugu amavubi igiye gukina kuri stade amahoro nshya ivuguruye mu byukuri igiye kwakira ikipe ya Nigeria mu mukino wa kabiri wo mu itsinda ryo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika. Tugiye gukomoza gato ibyo kwiteza muri uyu mukino. Ndi kumwe na mugenzi wanjye bamwita Aime Niyibizi, muramuzi cyane, yakoze ku maradiyo menshi ariko kugeza ubu ngubu akaba ari kuri City Radio. Aime, umeze neza? Meze neza cyane kabisa. Hanyuma wenda twihuse cyane tudatinze, iyi match isobanuye icyo abantu bitega iki, cyane ko harimo n'amateka n'iyi match ya mbere Amavubi agiye kwakira kuri stade amahoro. Yes, urakoze cyane. Ni match nava ko ibumbiye ibintu byinshi. Cya mbere ni match y'Abanyarwanda bari bakumbuye kongera kureba Amavubi, aho navuga ko atangire kongera kugira resulta nziza, kuko bari rushaka gukinira mu Rwanda kuri match y'ihuye ubwo batsinaga South Africa ibitego bibiri. Benshi ntabwo bagize amahirwe kujya kureba iyo match, cyane ko ari mu ntara distance ni Kigali muri stade amahoro ivuguruye. Donc ubundi ngiye bahita ngo ni home of Amavubi, cyangwa se ni mu rugo kwa Amavubi, cyangwa se mu rugo ku kipe y'Amasenari rw'Amavubi. Ça veut dire que ni arimo ibintu byinshi byo kwitega. Cya mbere donc na abaturage yabo bakunze ikipe y'Amavubi, abanyarwanda bose bakunda umupira muri rusange kuza kureba ikipe yabo, icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni match tugiye gukina n'ikipe y'igihugu ya Nigeria, nimwe mu ikipe yakinye finali y'umwaka ushize y'igikombe cya Afrika. Ifite umukinnyi wabaye umukinnyi w'igikombe cya Afrika witwa Trost Ekongo, umudefenseri ukina muri Saudi Arabia, ufite experience kapiteni wabo. Navuga ko ni match rero mayo kwereka abantu Amavubi standard turiho, kuko tumaze iminsi dukina n'ama ekipe atandukanye, nibyo twatsinze South Africa. Benshi ntabwo babaye barabaye ngo twayiguyeho, ngo urabona ngo hari mu mvura byari bimeze bite. Icyo ni kimwe. Bwa kabiri dutsinda resort iwabo, hanyuma Benin ndumva twaratakaje mu minota ya nyuma, nanyuma ariko byashoboka ko twagumye ko twitwaye neza. Libya twaranganyije igitego kimwe kuri kimwe. Hari ukuntu abanyarwanda bari muri mood ya ekipe yabo National Amavubi, hari ukuntu abanyarwanda bari kwizera mu witwa Spirit ya Thorsten utoza ikipe y'igihugu. Ariko kandi nitwirengagiza ko Amavubi nyine nk'ikipe itangiye no kugenda itanga icyizere yuko ishobora kuba yagerageza ikaba yakwitwara neza. Igiye gukina n'ikipe y'igihugu nziza ya Nigeria mbere y'umukino niho nashakaga. Nyuma y'iyo parukuru unyuzemo y'Amavubi agerageza kubona resulta n'icyizere cyagarutse, n'icyizere cyagarutse ni igipimo cyiza. Ubu noneho tugiye kubona koko ba basore turi kugata ibintu byaje. Yego, ni teste nziza, kuko mu kanya gato nabaza ndeba nka line up ikipe y'igihugu ya Nigeria ibanje mu kibuga, hari imiyaga, reka mbyite nk'imiyaga bashyizemo, cyangwa se hari ukuntu basa nk'abaturunye squad. Nibyo urumva si kimwe kujya gukina na Nigeria ibanjemo Victor Boniface, ntabwo ari kimwe no kujya gukina na Nigeria ibanjemo witwa Victor Osimhen. Nibyo ashobora kuba ari ukuntu mentali atari tayari bitewe n'ibyamubaye muri transferi kwa raporo ya Victor Osimhen, Boniface w'ikipe ya Leverkusen umeze neza. So ni test nziza ku Mavubi. Mbere y'Amavubi ko turi kuyabona akina hoze, ari gukina komo ekipe kurenza uko ari gukina individualite. Apana kuvuga ngo uyu munsi tugiye kureba Amavubi, sugira ashobora kugiterekamo, tugiye kureba Amavubi, Gatete ashobora kugiterekamo. Twizeye icyo bita ekipe, bari gukina komo ekipe. Donc iki ni ikintu gifasha muri football moderne, cyangwa umupira ugezweho. Ni karite ikomeye cyane, biri buze no kuza kugorana cyane ikipe ya Nigeria. Nibyo, Nigeria ni ikipe ifite experience, ni ikipe ifite defense nziza, yuvuze nka Semi Ajayi, ni umuntu ukinye Premier League, yuvuze nka Trost Ekongo, yuvuze Calvin Basse ni umukinnyi mwiza w'ikipe ya Fulham, aha kanya ubanzamo abandi bakaza nyuma, bivuze ngo iyo experience irahari nabo ba Ole Aina bakina muri Premier League ndetse n'abandi batandukanye. Ariko u Rwanda barabizi ko bari buze kuza gutanga igishoboka cyose. Icyo mbona ni teste kuri Trosten, ufite ikipe ikina komo ekipe igiye guhura ejo naze mbyita ngo ni nka control technique. Donc Fitino Mbarenga Stregorenze muri Libya afite akazi gakomeye this time, bitewe n'uko araza kuba akina kuri kabiri, iyo kabiri donc naza guhengama akayisabira ku ruhande. Ni kuvuga witwa Demo Rukman yamaze amakipe mu Butaliyani, turaza kureba standard ya Mbarenga wa undi abantu basanzwe babona muri aya makipe yandi ishobora gutsinda. Nimba ari Claude niyo mugabo turamubona ahura n'utwa Samuel Chukwueze. Donc ni umukinnyi mwiza wa Mirasi abanje mu kibuga this time ni
umwanya mwiza wo kwevalia kwa kundi abantu babamaze iminsi mu ishuri bakagerageza bagatsinda ama icyo nakwita nk'ama interrogatoire none se bakazajya muri exam iyi ni exam none ngirije imbere y'abanyarwanda none n'ukuntu nabibonye no hirya niteze ko n'umukuru w'igihugu ashaka kuza kuri muri stade cyane icyo cyo rwose nanye aho nagi confirma kuko urebye imyiteguro ihari byanze bikunze nyuma y'igihe kinini wa mugani ndumva ari cyane 2026 yabaga kureba match y'amavubi birumvikana ko umukuru w'igihugu we rwose arahabaye hanyuma akantu ko gusorezaho cote foro amavubi ari bukoreshe ndetse na Nigeria nihe Nigeria yoroshye amavubi yaprofitira nihe amavubi akomeye intwaro yayo iri bukoreshe wayikomojeho ni ugukina na ekipe ariko biragenda bite muri football ni igitego igitego kiri bugere mu izamu rya mwamba ari gute ok urakoze cyane ngo ubundi reka bivuge mu buryo buvunaguye football moderne ikintu cy'ambere kibanze donc umutima wa football moderne ni ikintu cyitwa media this time ikipe y'igihugu ya Nigeria ikina train back donc kina ba defenseur batatu ni semi ajayi asa nkwengamiye iburyo centerman muri train back abari trusted kongo ndetse na Kevin Basse nk'umugoshe ahengamiye umuso donc iyo ukina defense atrua ufite bano bitaba piste cyangwa se aba wing back ça veut dire que muri media baza ko obrije gukoresha abantu babiri nimba ari abantu babiri ni muri Nigeria ze kuza gukoresha twebwe twagombye gushaka ukuntu duprofita ndetse tunamaximiza iyo defe donc iyo handicap iraza kuri yakabaye iri muri mediane ikipe y'igihugu ya Nigeria kuko twebwe dufite mediane irimo Jihad irimo umusore bita Boner ntaginitse nimba aribo babanje mu kibuga ndetse n'uyu musore bita Muhire Kevin Kevin afite karite ni box to box ntabwo ari umuntu offensive cyane none sasa uyo Jihad ibintu amaze iminsi akina biri tu defensive the same case no kumusore bita Casemiro nawe akina biri tu defensive cyane bivuze ngo nitubasha kurekitera baro neza tugatumiye mediane idakora kuko at the end of the day ikipe Nigeria kwishe donc kubera za wing back za zirize kugira ko uwitwa Oreai n'abagenda nk'umusazi bivuze ngo nibaze kumuha espace biraza ko uwitwa Samuel Chukwueze n'uyu musore bita ni Ademo Lookman baraza gusa nk'abaza muri mediane bakina nk'abafoyeriye kuko ni aba forward baraza kubakina imbere ariko bafite abantu bakina ku mpande niba kiresi nombre muri mediane yacu abanyarwanda turaza gukubitika turabona n'akazi gakomeye cyane bivuze ngo donc match yacu ishingiye cyane cyane kuri iki kintu hari ikintu nkunze kumutoza nafata umwanzuro wo kubanzamo Gilbert ndetse n'umusore uta kwizera Georgia icyo meze kudufasha ni ukubuza za piste zacu gukina niko kazi kabo nashaka kubwira ati wowe mahome Gilbert ufite pesi uri umuntu wihuta genda umetirize uyu musore wenda ore aina maze kuzamuka cyane donc ubashije kumetiriza izo pisto muri mediane ni bake ni abantu babiri kontre kuri batatu b'abanyarwanda ça veut dire que abantu bashobora kuba resista bikaba byakunda ariko any mistake kuri aba mediateur uko ari batatu mbona ko umutoza uko byagenda kose hagati ya Rubanguka Steve ndetse no kwamisha Banele Casemiro araza ko muri remplacer uje kubanzamo ntabwo bize kuza gusoza match kuko ni umuntu uraza kuba afite travail irenze y'abandi bantu kandi none araza gusaba icyo bita travail y'umutima donc ha handi ukora nyine bidasanzwe kuri minota 60 umutoza wabo ngo ibyo yagombye ko byose ko wamaye wamaze kuba ima already this time navuga ko biraza ko bishingiye cyane cyane kuri mediane y'amavu comportement ikindi kirenze ni marikaje umuntu bita Anze Mutsinzi ndetse na Manzi Tere ariko no Manzi kuna kina ariko Anze akajya muri marikaje Manzi nyine agakina comme patron wa defense cyangwa se nubwo defense yari atari vango ni libero ndetse na n'umustoperi bakina defense yari ariko ubona ko umuntu bita Manzi ntakunda kujya mu madebere cyane bivuze ngo marikaje ya Manzi performance ya mediane yacu ndetse wenda na trafaib defensive no kuba ko fullbacks bacu ukabiri ndetse no kuri gatatu kuko Nigeria ahandi ni twe dangere ni kumana urumva mediane yabo ndiri muze gukora nta bari nyinshi zica muri mediane bivuze ngo zica ku mana si no zigaca kuri Ademola kumana n'umuntu ubikina fera bivuze ngo kavari amavubi ahantu donc abantu bashobora kubakora defense nabo ngo bitewe niko bashobora kubakina muri mediane ndetse niyo travail defensive kuko simbona shuti nk'umuntu uri buze kuza kudufasha muri je kuko shuti ari mu defenseur batatu bari experimenta ari kwa Kevin Basse na havara ajya kwa Coste Congo na havara kwa Sinja Sekugo Sinja ajayo kuko Rwanda bakina block bar bamara umwanya munini udefanda bivuze ngo shuti cyane ndimo ngo block bar fate baritera ikontrole ni ukumuvuna no kuvuga ngo baramukishaje kinini n'umutwe reba abantu ukuntu baresa umurusha igihagara bivuze ngo shuti njye n'umutoza naza kugira ngo hashaka n'umuntu ukina nka false nine donc ufite travail gusa wo gufasha abantu kugira ngo bahumeke kuko iyi mediane y'u Rwanda any mistake ni fire yego ni uko nguko rero muri make tugerageje kubinyuramo reka dushimire imeni ibizi kuri ubu busesenguzi hanyuma ari prediction waba ufite prediction mbivuze nk'umunyarwanda nakwifuza ko tubona draw cyangwa win ariko mbivuze nk'umuntu w'umusportif
nk'umuntu usanzwe ureba imipira ugeze imipira ushobora kujya n'akanosoni gato ku mupira Nigeria atsinda u Rwanda kuko Nigeria tuyeha avantage turi ku kibuga cyiza donc ntabwo bikanga piste si kimwe nuko twari kuba turi regional kuri Stade Saint-Etienne wenda hano abatipe bavuga ati muri Kenya dufite amamatch oya ikibuga ni gice kina kuri Atalanta ejo n'umutoza yarabifite ikibuga ni cyiza kabisa mutoza wanga bakora ni benshi nakubwiye ngo bano abatipe ba Victor Boniface bajya bajya kuri wenda Allianz Arena iriya stade yuzuye abafana bane banakwica agatsinda kajya Signe Iduna Park agatsinda bivuze ngo ntabwo pressure y'umunyarwanda wava ngo iraza kwica mu mitwe umukinnyi w'umunyigeria uri professionnel ikibuga ni cyiza iyo ni avantage ikomeye ku gihugu cya Nigeria ariko natwe tuve muri iki kintu umugani cyo kuvuga ngo tujye tubatwara ku bibuga bibi dukunde tubatsinde oya ahubwo dukeneye ku bibuga byiza natwe dutere umupira tuwumenye ibyo rero nabyo ariko nk'umusportif Nigeria atsinda u Rwanda ariko nk'umunyarwanda byo nifuza ni wene cyangwa Dorian Oyo birumvikana cyane kabisa hanyuma reka twebwe natwe tujye muri match ibindi byose biragumya mubikurikira kuri GH Sport nk'ibisanzwe ciao ciao